reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane ndetse nkwifurize no gukomeza kugira ibihe byiza. Reka mbonereho no kuguha ikazi muri iyi nkuru ya none cyuti mukundwa rero nyemera turebere hamwe izi breaking news natwe namakuru arimo aratugeraho muri kano kanya. Nyuma yuko humvikanye inkuru itari nziza ku bantu bari barashoye amafaranga yabo muri kampani ya STT, iyi kampani ikaza gufungwa, aho bano bantu byavugwa ko bamaze guhomba. Ariko mbazaniye inkuru nziza, mbazaniye inkuru yihumure ku muntu wese wari warashoye amafaranga ye muri kampani ya STT, ndetse akaba yari yamaze kuyakira yumva ko yamaze guhomba. Ni inkuru yitabwa muri yombi rya bosi w'iyi kampani ya STT cyangwa se ry'uwari warashinze iyi kampani ya STT hano mu gihugu cy'u Rwanda, aho abanyarwanda benshi bari baramaze gushoramo amafaranga yabo, iyi kampani ikaza gufunga sisteme zabo, ndetse abenshi bakaba bari banamaze kwakira ko ubungubu bamaze guhomba. Ariko hakaba hari inkuru yihumure kuri benshi ku banyarwanda bari baramaze gushora amafaranga yabo muri kampani, ndetse baramaze no kwakira ko bamaze guhomba. Uyu mugabo rero cyangwa se uyu mubosi w'iyi kampani ya STT akaba yaje kuba yatabwa muri yombi. Mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye, reka nkusabe gukanda kuri subscribe cyangwa se kuri sabone kugira ngo amakuru yacu nitujya tuyashyiraho ujye uyabona gatanu. Urugero cyareba munsi ya video yawe urabona ahantu handitse sabone cyangwa se subscribe, ubundi kandi ntiwajwe no gukanda ku kazugira nitujya dushyiraho inkuru ujye uzibona uri mu bambere. Kurashya cyangwa se partage aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe, kindi ntiwibagirwe gukora like, ujye hasi no muri comment ube wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Nkwaikaz. Nkuko twari tubikomojeho, ni inkuru nziza, ni inkuru nziza yumvikanye mu bantu bose bari barashoye amafaranga yabo muri iyi kampani ya STT, dore ko iyi kampani yari yabakujeho abenshi bari bamaze kuyakira bavuga ko bamaze guhomba, dore ko hari n'abari baragiye gufata amafaranga muri banki bakaza bagashora muri iyi kampani bitewe n'uburyo iyi kampani yabungukiraga amafaranga menshi cyane. Ni inkuru rero, ni inkuru nziza, ni inkuru irimo irashimisha abatari bake cyane cyane abari barashoye muri iyi kampani ya STT, ndetse bari banamaze kwakira ko bamaze guhomba nyuma yuko iyi kampani ya STT yari ifunze imiryango yayo cyangwa se yafunze sisteme zayo, abari bafiteho amafaranga bikagorana kugira ngo babe bayakuraho. Ifungwa ry'iyi kampani ya STT yacuruzaga amafaranga hano mu gihugu cy'u Rwanda ryabanjirijwe n'itangazo ryavuye muri BNR, Banki Nkuru y'Igihugu cy'u Rwanda, rishizwe hanze n'umuyobozi mukuru wa Banki Nkuru y'u Rwanda John Rwangombwa. Iri tangazo rero rikimara kujya hanze nibwo hahise hafatwa ingamba kuri iyi kampani ya STT, biba ngombwa ko sisteme zayo zihita zivaho. Abenshi bari bafiteho amafaranga biragorana kugira ngo babe bayabikura bayakureho. Ni ibintu rero byakomeje kugenda bigarukwaho haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye by'ihomba ry'abantu bari barashoye muri iyi kampani ya STT. Ariko ubungubu inkuru iri kugenda igarukwaho nuko uyu muyobozi w'iyi kampani ya STT cyangwa se bosi w'iyi kampani ya STT yaje kuba yatabwa muri yombi. Muri kano kanya rero nkaba ngiye kukubwira uburyo ki uri buze kuba wagaruza amafaranga yawe wari warashoye muri iyi kampani ya STT. Nta kindi tugusaba rero, turagusaba kudutega amatwi kugira ngo uze kugera ku musozo w'iyi nkuru, aho uri buze gusobanukirwa neza uburyo amafaranga yawe wari warashoye muri iyi kampani ya STT uri buze kuba wayagaruzwa.
ikindi tugusaba niba ari bwo bwa mbere ubanye natwe kora sabone cyangwa se subscribe ni ibintu byoroshye cyane reba munsi ya video yawe urabona hano se sabone cyangwa se subscribe ubundi hakari ni wajwe no gukanda kukazogira kugira ngo nitujye dushyiraho inkuru notification ujye uzibona uri mu bambere kora share cyangwa se partage aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe ikindi wajwe gukora like ujye hasi no muri comment usige igitekerezo cyawe ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira ngo tujye tubona uko tukugezaho amakuru yizewe kandi amakuru twakoranye ubushishozi yes nkuko twakomeje kugenda atubigarukaho nitabwa muri yombi rya bose wa STT iyi kampani ikaba ari kampani ya aje hano mu gihugu cy'u Rwanda ikorera kuri murandasi iyi kampani ikaba yacuruzaga ibicuruzwa bigiye bitandukanye ndetse ikaba yanacuruzaga amafaranga mu buryo bwo kugenda yungukira abantu bagiye bashora muri iyi kampani dore ko uwashoraga muri iyi kampani amafaranga menshi nawe yungukaga amafaranga menshi uko washoye muri iyi kampani nako wungukaga urugero nk'uwashoye amafaranga agera mu bihumbi bigeze muri 800 akaba uyu ku munsi yungukaga amafaranga agera ku bihumbi 30 birumvikana rero ko iyi kampani yashorwagamo amafaranga menshi cyane cyane ku bantu bifuzaga inyungu y'umurengera cyangwa se inyungu iri hejuru cyane abenshi rero bakaba batunguwe no kubona iyi kampani STT ifunga imiryango cyangwa se ifunga sisiteme zayo dore ko bari bizeye ko ifite ibyangombwa kandi nk'uko yagendaga ibigaragaza ikaba yagendaga itanga amapubulisite haba ku maradiyo ku mateleviziyo agiye atandukanye ndetse n'ibyapa byayo bikaba byari biri ahantu henshi hagiye hatandukanye aho kuyamamaza byagendaga bikorwa ahantu hose bikaba byaje gutungana n'ubu buryo iyi kampani STT yaje gufungwa abantu benshi bari bafitemo amafaranga bakaba bari bakomeje kugenda barizwa nuko bahombejwe n'iyi kampani mu buvugizi bwakorewe abantu bari barashoye amafaranga yabo muri iyi kampani ya STT ndetse bari bamaze kwakira ko bamaze guhomba inkuru nziza ikaba ari uko uyu bosi w'iyi kampani ya STT yaje kuba yafatwa cyangwa se uyu wari warashinze iyi kampani ya STT hano mu gihugu cy'u Rwanda yaje kuba yatabwa muri yombi mu makuru twabashije kuba twamenya nuko uyu mubosi w'iyi kampani ya STT cyangwa se uyu wari warashinze iyi kampani ya STT yaje kuba yatabwa muri yombi mu buvugizi bwagiye bukorwa ku mbuga nkoranyambaga uyu mubosi rero akaba yaje kuba yafatwa n'inzego zibishinzwe aho zikomeje kugenda zimukurikirana uwari warashoye amafaranga ye muri iyi kampani ya STT akaba ari butegereze ikiribuze kuba cyatangazwa uburyo ari buze kuba yabona amafaranga ye dore ko abenshi bari baranagiye muri banki bagafata amafaranga y'inguzanyo muri banki bakaba bari kuzajya bishyura banki mu nyungu zivuye muri iyi kampani ya STT ibi rero bikaba byari byatishije abantu batari bakeya umutwe bibaza iki gihombo batewe n'iyi kampani ya STT bikabatera ubwoba ndetse n'agahinda ku buryo bagiye kuzaterezwa ibyabo cyangwa se bagiye kuzaterezwa cyamunara ibi bikaba ari ibintu byari byakomeje kugenda bikura abantu benshi umutima niba ubwa mbere rero banye natwe nagiye tugusa turi gusaba ukora sabone cyangwa subscribe kugira ngo amakuru yacu ujye uyabona gatanu kuri gatanu kuri sabone cyangwa subscribe niho wagiye ukanda ukazongera niyo ntugire sinema munsi ya video yawe urabona hano ni subscribe cyangwa sabone umuntu hakandi ntuho niba wagiye no gukanda akunzogera kugira ngo amakuru yacu tujye tuyashyiraho notification ujye uzibona uri mu bambiri kuri share cyangwa se partage aya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe kandi niho wagiye ukolike ujye hasi no muri comment usige igitekerezo cyako kuko nacyo ni ingenzi cyane reka tugushimire wafashe umwanya wawe ukaba natwe wakoze kubana natwe rero ciao ciao amakuru na agaruka.